Tour du Rwanda turayisoje mu by'ukuri etape zigera ku 8 zose zisoreje anga KCC. Umunya Etria bamwita Enoch Murbrhan n'utwaye etape, ariko by'umwihariko umuvandimwe Krechi Morti w'Umudage niwe utwaye iyi Tour du Rwanda 2026. Rero kuva ku munsi wa mbere ku itariki 22 still now twari turi kumwe n'umuvandimwe Madison Park and Arena Sport, akaba ari company mu by'ukuri yagutse cyane ikorera hara ku Ruyenzi, ariko by'umwihariko bakaba bafite iyo bita iyi Arena Sport haberamo show hatari, haberamo ibitaramo, bahostinga ama event, na ahantu ugera ukiyakira neza cyane kabisa, abareba ama match, abareba iki, abari ahantu neza cyane. So muri Madison rero na ahantu neza cyane ho kugenda ukiyakirira, ukabaho neza cyane, ugahabwa service nziza. Nawe numwe mu bafatanye bikorwa twari turi kumwe muri iyi Tour du Rwanda 2023. Turabashimira cyane, twabanye neza cyane kandi turakomeza nyine kugenda tubana mu buryo bugiye butandukanye, ariko mushimiye service n'ukuri zitangirwa muri Madison Park and Arena Sports. Tour du Rwanda nuko tuyisoje rero, mukomeze mubana twungana bigiye tandukanye dutambutsa kuri Ishot TV. Tista Shumwari mu ndira abantu.